Muvandimwe wanjye twasangiye ubuto, ariko nyuma ukarenga ukambera gito. Dore nkwandikiye uru rwandiko, icyo nkusaba ni ukurutekerezaho. Amakuru yanjye ntakigenda, ayawe yo ntirwa nyumva. Usibye nanjye ntawe utayazi. Data na mama baragutashya cyane, inshuti n'abavandimwe nabo nuko. Uwo mwari wasize ubwiye kuzasaba, icyizere ni cyose aracyategereje. Wirirwa mbaza uwagiye kandi warasize ufashe irembo. Uzi ko na mama yagwije imikenyero. Wibuke ko amaze ashyuha, gusa ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Gukira kwawe byakwibagije gukinga, wenda wahirwa n'ubuzima, ariko nta rukundo ya n'amahoro. Wenda waba umugwizatunga, ariko nta mutuzo ya utagira urukundo. Ntabwo nzibagirwa uburyo wadukundaga, disi wagorwaga no kudusiga. None ubu ngubu no kutuvuga nibyo bya mbere bigutera ipfunwe. Ese ko iminsi idateguza ikugaruye aho wavuye, wakwakirwa ute nabo wahasize? Usibye ko atari cyo njye nkwifuriza, ndagusaba kuzibukira ukagaruka. Wibuke ko maze ashyuha, gusa ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Gukira kwawe byakwibagije gukinga, wenda wahirwa n'ubuzima, ariko nta rukundo ya n'amahoro. Wenda waba umugwizatunga, ariko nta mutuzo ya utagira urukundo. Wenda wahirwa n'ubuzima, ariko nta rukundo ya n'amahoro. Wenda waba umugwizatunga, ariko nta mutuzo ya utagira urukundo. Wenda wahirwa n'ubuzima, ariko nta rukundo ya n'amahoro. Wenda waba umugwizatunga, ariko nta mutuzo ya utagira urukundo.